nawe wari uri muri iriya modoka? njye nanyeremo ese twari ikamyo twitambitse ko twari mu mukono wacu twakumva mbega turi kureba inyuma kandi twari turi kuzamuka. wari wicaye nko ku ntebe ya kangahe? banza ushire impumu umuntu atubwire nimba wowe ntaho wumva uribwa. naho ndaribwa se ko haraho nakomeretse ku maguru. wari wicaye ku ntebe ya kangahe? y'inyuma. hari impanuka yahitanye umuntu umwe, umushoferi wari utwaye iyo minibisi niwe wahise yitaba Imana. hanyuma abagenzi 17 bari barimo, 2 nibo barokotse impanuka, buryo ubona nta bikomere bagize, bahise banataha, ariko abandi 4 ubona ko bakomeretse ku buryo bukomeye cyane. 11 nabo bakomeretse ku buryo bworoheje ukurikije ibyo abaganga bavuga. bose rero bajyanwe ku bitaro bitandukanye byo muri Kigali. ibigaragara byo ni uko nahangaha muri aya makorosi ya Shyorongi ikamyo yamanukaga iyo ifite plaque za Tanzania, umushoferi yasatiriye minibisi yazamukaga. ni ukuvuga ngo ni imiyoborere mibi muri rusange yaranze uwo mushoferi w'ikamyo, no kutaringaniza umuvuduko rero bitewe n'aho yari ageze. nuko byagenze muri make. aya makorosi ya Shyorongi rero byose abashoferi abakoresha umuhanda batwara ibinyabiziga iyo bahageze baritonda, cyane cyane ko hari n'ibimenyetso bibaburira kuva hejuru kanyinya. kuba rero yahageze ntashobore gukontorora imodoka ye agasatira ikindi gisate cy'umuhanda, nicyo cyateye iyo mpanuka. nawe wari uri muri iriya modoka? njye nanyeremo twari ikamyo twitambitse ko twari mu mukono wacu twakumva mbega turi kureba inyuma kandi twari turi kuzamuka. wari wicaye nko ku ntebe ya kangahe? banza ushire impumu umuntu atubwire nimba wowe ntaho wumva uribwa. naho ndaribwa se ko haraho nakomeretse ku maguru y'inyuma.